icyo uko atabazwa ngo atuye he, buri wese afite icyo atabaza ngo araze. Mbashimire ariko nababwira ngo mufate mu mugongo abacitse ku icumu kubera ko bahuye n'akaga gakomeye. 1994 aha tureba suko hari hameze, hasaga nabi, yemwe wari uriho yibazaga ngo se ndamenya nerekera he, nta na hamwe yari afite, dore ko n'abaturanyi bari barangije kumukuraho amaboko. Byonyine kuba bakwisa inyenzi umenye ngo ibyawe byabaga byarangiye. Kuvuga ngo uyu muhanda wose ngira ngo abayawubagaho barayibonye. Akaga rero abantu bahuye nako na n'uyu munsi, urumva nkanjye nari mfite imyaka 27, ubu urumva iyo mfite urumva ko nshaje. Rero mu bantu barokotse uyu bibazo dufite harimo abari bakuze ariko bicuye imiryango yabo. Uyu munsi tuvugana byubaka abantu, kuko ubu tuvugana hari izindi ngaruka zindi zihari, bacitse ku icumu, hari abari urubyiruko bari batoya. Ubu tuvugana mu myaka 31, ubu ageze mu gihe cyo kubaka urugo. Ariko noneho urebe ukuntu jenoside ari mbi cyane, ujya kureba umuntu nawe ubwe ntabwo ari yakira. Inkotanyi zihari, ingabo zari zarapiye, shimira cyane kugeza kuri uno munsi, niyo yari amakiriro yonyine. Utaragize amahirwe nk'uko umwana abivugaga ahangaha ati nawe mfite pare wanjye n'iki, cyangwa se ngo ugire umuturanyi nawe ubwe yarakurebaga akakwikanga akavuga ati uyu muntu wabona nkozeho. Ubwo urumva ko nta hantu umuntu yari ahagaze. Ubwo rero bamaze kutwakira hano hejuru, niho umuntu yongeye kugarura kwiyumvamo ko ari umuntu. Na nyuma yaho tuza kugira amahirwe tubona leta y'ubumwe itakivuga ngo Hutu Tutsi. Nkuko twigishwa twebwe nk'abarokotse, turi bamwe mu bantu bashyira mu bikorwa ibyo tubwirwa na leta y'ubumwe, kuko twagira urwango rukabije, twicwa dushinyaguriwe utazi n'icyo uzira. Ko umuntu akubwira ngo araguhora umuntu uri inyuma y'igihugu, wowe uri mu gihugu, nta nubwo uba ubyumva neza. Bavandimwe rero muri aha ngaha, Imana izabashoboze kandi izadushoboza nkurikije umurongo turiho, umurongo igihugu cyacu cyadushakiye, ntabwo bizongera ukundi. Hagati aho rero ngishimira ku batugiriye neza, leta y'ubumwe yarabanje ireba abo bana bari bandagaye aho hose, nta kwiga, ababyeyi nta kintu bafite, amazu yarashenywe, ibitungo yose yaragiye barayijyanye, ishyiraho kugira ngo bana bigishwe. Irangije ibona yuko nta n'amacumbi ahari, amacumbi arubakwa. Irangije ishyiraho n'ubuvuzi, umuntu abasha kwivuza. Ibyo byose ni ibintu bumwe irimo ibifashamo abarokotse, tunashimira cyane. Tukaba tubona aho bigeze aha, ngira ngo nubwo babidukoreye, hari abo tugifite batarabona aho barambika umusaya, ariko nabo bizashoboka. Yemwe hari n'iryo hungabana ry'abo bana dufite tubona ko batameze neza. Hari n'ababyeyi b'incike batagira namba. Gusa nk'abavandimwe namwe muba muhari, muba mureba icyo gukora. Gusa icyo nabasaba nka message natanga umuntu uhagarariye abarokotse, nuko mwagira umutima w'urukundo, ukumva ko ibyabaye kuri mugenzi wawe ntabyo yigize ahamagara, yemwe nta n'icyaha yigize akora ngo nicyo ari mazira, siko bimeze. Ubwo rero mu busabe twebwe dusaba, turasaba abavandimwe batahigwaga kugira ngo badufashe batwereke imibiri y'abacu yajugunywe kugira ngo twishyungure mu cyubahiro. Ikindi dusaba ni ikijyanye n'ubutabera. Ngira ngo ababa ku
kuri izo mbuga bavugaga n'iki imvugo z'urwango murazumva ziriya aho zatugejeje twebwe dufite ubuhamya bwabyo nuvuga ngo buri munyarwanda wese aho ava akagera iyo message akayitanze isi kayumva kugira ngo hatazongera kubaho ubwicanyi ndengakamere nka buriya bwatubayeho. Ubu turiho twishimye, turiho dushimira leta yakoze ikinyuranyo cy'iyo yasimbuye, kuko iyo yasimbuye sinzi niba yarabibonagamo inyungu gufata bene gihugu kabaryanisha ukereka umuntu umwe yuko ari muremure undi ari mugufi n'iki bikavamo urwango kugera aho umuntu yica undi. Wenda tuvuge ko hari abitwaje yuko bari bakennye bashaka kugira ngo batware amasambu y'abandi, nose ubu munsi ubu barayafite. Nizere ko twe nk'abanyarwanda isomo twararibonye, nta mpamvu yo kuba wavutsa ubuzima mugenzi wawe umurenganyije ari ibyazanywe n'abantu nk'urubyiruko bavugagaho. Urubyiruko nyamuneka mujye mureka guhubukira ibintu byose mubonye, ubanza unareba imbere uvuga ute se ibyo ngiye gukora nzabona inyungu cyangwa n'igihombo kuri jyewe. Abo bana bavuga bose twagiye duhura nabo ni bamwe mu bantu bigishijwe bigishwa urwango, atari ukuvuga ngo ni kampani bashingiye umurimo bagiye gukora, bo umushinga bari bafite nuwo kumena amaraso gusa. Kuko twebwe ku myaka 31 ugira ngo nibwo bikiba. Nkanjye mpita nibuka abahungu bavuye Gabiro, ubwo hari amarondo ngira ngo inkotanyi ziri hano hakurya muri CND, ayo marondo abo bahungu bari bavuye hari nta nubwo twe tuzi ko babahaye imbunda, ariko irondo wajyaga kumva umuntu akoresheje icyo cyuma nyine giturika ngo tumenye ibyabaye. Ubu nkatwe twari urubyiruko icyo wakoraga n'icyo wahita gunyerera ukava muri iryo rondo uko wabonaga yuko ibintu bidasanzwe. Vandimwe rero jewe message nayo ifite ni iyo ngiyo, ariko cyane cyane nsaba Banyarwanda turebere ku mateka, turebe ibyatubayeho, hanyuma kugira ngo bagataha abatanze ubuhamya bavugaga bakanaheruka batanga inyigisho, kandi inyigisho nziza cyane. Strato ntawe nkibona ahangaha, ariko ndamushimiye cyane. Ni murumuna wanjye, ni muto kuri jyewe nubwo mwabonye afite imvi, ariko yatanze inyigisho nziza cyane. Ntabwo ari ibintu bitabayeho, bavugaga ibyabayeho bakavuga n'amazina. Bariya bose bavugaga bari bahari. Inyigisho Bisine nawe yatanze inyigisho nziza muri rusange ireba igihugu cyacu, ariko tugaruke kuri Karambo. Iyi Karambo ngira ngo hari umuntu uvuga ko yarokokeye muri Karambo, baramubaza bati warokotse ute? Kuko ukurikije nuko Karambo yari imeze, ukurikije intera hamwe zari ahangaha, ukurikije uko byagiye binagaragara kuva na mbere hose, nge nanavuga ko n'iyi Majerwa nayo ubwayo yaratuvangiye cyane, nayo iri mu bafashije abateguye jenoside yakorewe Abatutsi kugira ngo bashobore kugera no ku mugambi wabo. Nimwibaze, nimwumve Serafe bavuga. Serafe yari mwene Porotazi yakoraga muri Majerwa, ndetse n'abandi benshi, abenshi bagiye no gutura hariya mu Gatenga, abandi bajya haruguru ya Stili. Nimwibaze umuntu wahigwaga ari hano muri Karambo. Selemani yabivuze neza ati hano haruguru niho hari hasigaye ubuhungiro honyine, kubera ko inkotanyi zari zahageze. Nimutekereze imbere inkotanyi zitarahagera, murebe wari kuva hano se. Bavuga ko Kicukiro abantu bashobora kuharokokera kuko wenda hari abapadiri ari mu ishuri, nubwo ibyakurikiyeho murabizi. Wari kunyura he hariya mu Gatenga, haruguru uzamutse haruguru Gikondo, wari kunyura he hariya kwa Bucyane, ahandi hakurya ahangaha
inzira zari zarafunzwe, abasore bamwe hano bavaga hano bakajya gusura inkotanyi aho zari muri CND, ariko iyo bagarukaga abari muri icyo gihe bari hano barabizi, ntago barengaga hariya ku bajepe mu kumanuka, abenshi barakubitwaga. Niyo kwa kurwana yababwiraga Strato n'abandi, ubwo abashoboraga kwirwanaho bakiri abasore birwanagaho wenda bagashobora kugaruka hano. Mwumve Karambo uko yari imeze, mwumve muri rusange Gatenga ndetse n'ahandi hose hahakikije, ntago byari byoroshye. Kuri uyu munsi rero byinshi byavuzwe bagiye babivuga, turihanganisha abashitse ku icumu ku butumwa watanze nka perezida wa Ibuka. Twari dukwiye buri mwaka, kuko ubu ngubu mu tugari twose muri uyu murenge wacu ndetse n'ahandi hatandukanye bafite gahunda y'igikorwa kimwe gifatika kizakorwa, kuko dutangiye icyumweru cy'icyunamo kizarangira ku itariki ya 13, ariko dufite n'iminsi 100 yo kwibuka. Tuzakomeza gukoramo ibikorwa birebana no kwegera abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi kugeza ku itariki ya 4. Nagira ngo hano muri Karambo turebe igikorwa nk'uko banakitugejejeho. Hari abadafite aho batura, hari n'abari aho bari basanzwe batuye ariko amazu yabasaziyeho yenda no kubagwaho. Twahera no kuri icyo gikorwa ubwacyo. Ntabwo gufata mu mugongo abacitse ku icumu ntabwo ari ukubabwira amagambo gusa, ahubwo tugomba no kubishyira no mu bikorwa, tukagira igikorwa dukora buri mwaka. Umwaka utaha twazahurira aha ngaha tukanatanga na raporo y'icyo twakoze mu mwaka ushize. Igikorwa cyiza, igikorwa kirebana no kubegera no kubafata mu mugongo, navuga ko ari n'igikorwa cy'urukundo ubwabyo. Ikindi cyavuzweho cyane ni cyavuzwe ku rubyiruko. Urubyiruko rwacu murabibona muri iyi minsi jenoside irangiye, RPA ingabo zari zarapiye zibohoje igihugu, abanyarwanda baricaye baravuga ngo never again, ntibizongere kubaho ukundi. Ni umunsi ibyo bavugaga, intambara ziri muri Kongo n'ibindi bitandukanye, cyangwa se mwumvise n'ejo bundi ambasaderi w'u Rwanda mu Bufaransa aho yasobanuraga amavu n'amavuko ya jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Nk'uko bisinajya bitubwira, mwumvaga yuko tukiri ku bya kera atubwira ko abanyarwanda twari bamwe, amoko yariho yari amwe y'Abega, Abazigaba, Abanyiginya, abandi. Umuzungu yaza akaducamo ibice. Buriya iyo tubibabwira bari nko kunegurira abazimu mu ndaro, kuko nibo babizanye. Ariko iyo abivuze ntabura nk'umwe uvamo akavuga ibintu ku buryo butandukanye. Iyi ntambara yo muri Kongo, nubwo uriya Gakwerere bazanye ejo bundi, ngira ngo hari uwavuze ngo abakoze jenoside bari hariya bo muri FDR n'abandi batandukanye ngo ni abasaza batarenga 70. Abo basaza se nibo bajya kurwana ku rugamba? Si urubyiruko? Si abana babo? Si ingengabitekerezo yabo babakongejemo? Si uburozi babahaye? Ndumva rero twebwe nk'uko abenshi bagiye babivuga, tugomba kwigisha urubyiruko. Icya mbere na mbere tugomba no kubanza kubasobanurira jenoside uko yagenze, uko yateguwe. Tujya dutanga inyigisho, ariko twarangiza tunabaha n'ubutumwa bwiza, twarangiza tubigisha neza. Kuko abenshi niyo nabibabwiye barakubaza batari ko ni gute umuntu ashobora kuza akica undi gutya.
cyangwa umuntu ashobora kujya mu rugo abantu barabaturanye ukica ugahera ku mukecuru n'umusaza w'imyaka 70. Icyo gihe icyizere cy'ubuzima ntago cyari ku myaka 79 nk'iyi munsi. Icyo gihe rwose wabonaga ari umusaza pe. Ukagera ku mwana ukivuka utaramara icyumweru, ukagera ku mubyeyi wabyaye ukiri ku kiriri. Ubwo aho ngaho umuntu wabikoraga ni n'abana bato babibaza. Twari dukwiye kujya tukabasobanurira uburyo byateguwe. Buri wese uri aha ngaha avuze amateka ye bwakwira bugacya, ntabwo ari strato wenyine. Muri ya minsi 100 uwashoboye kurokoka akaba agihumeka uyu munsi nuko yamaze amezi 3 n'iminsi ahigwa, cyangwa se afite icyo yavuga umunsi ku wundi. Ibyo rero tugomba kubisobanurira urubyiruko, ariko tubasobanura tugira ngo twubake igihugu cyiza. Dukomeze rero gushima leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yatwigishije kubana, yatwigishije ndi umunyarwanda, nta muhutu, nta mutwa, nta mututsi, twese turi abanyarwanda. Twubake igihugu cyacu, tubane mu mahoro. Ngira ngo ari murabona umusaruro wavuyemo muri iyi myaka 30. Ababivugaga bumvaga ari munsi nk'umwe, ariko uyu munsi ari n'abavuze ati hano hanasaga nabi, ntago hari hameze neza. Iyo urebye iterambere riri aha ngaha, iyo urebye ibikorwa nk'ibyo byose bitandukanye tugenda dukora byiza birebana n'imibereho myiza y'abaturage n'ibindi bigize, nuko kubera ubumwe bw'abanyarwanda, nuko abanyarwanda turi umwe. Ubwo rero nanjye umukoro nabasigira ni no gusobanurira abakiri batoya, tukabasobanurira ko tukanabasobanurira tubigisha, tubaha inyigisho nziza yo gukomeza kubaka igihugu cyacu no gukomeza aho kigeze uyu munsi tukanarenzaho. Ibindi twishimire ko dufite leta nziza, twishimire ko dufite ubuyobozi bwiza, twishimire ko abanyarwanda umubare munini bumvise inyigisho nziza, nabo bake batari bayumva dushyiremo imbaraga kugira ngo nabo bashobore kubyumva. Abanyarwanda tugendere hamwe. Wenda mu gusoza ubwo nari mbonye ijambo, hari igikorwa twakoze uyu munsi, hari n'urugendo rwo kwibuka rube nyuma ya saa sita. Abatoranyijwe bamwe muri mwe bagiye, ariko ejo bundi kuwa gatatu ku itariki ya 9 tuzibuka nanone ku rwego rw'umurenge wa Gatenga. Ubwo nagira ngo nabwo tuzongere twitabire nkuko twari twitabiriye uyu munsi. Hari nanone ku rwego rw'akarere ku itariki ya 11 ku rwibutso rwa Nyanza, nabwo abaturage bose bo muri aka karere no mu mujyi wa Kigali tuba dutumiwe. Abari ku mugoroba nabwo tuzongere twitabire. Hanyuma nanone nka Karambo, nk'abaturanyi b'umurenge wa Kigarama abegeranye n'Irebero, ku itariki ya 13 mu gusoza icyunamo, nanone dusabwa kwitabira tukifatanya n'abandi banyarwanda, tukifatanya n'abaturage hariya ku Irebero mu rwego rwo gusoza icyunamo. Twizere yuko muzaboneka muri icyo gihe. Nagira ngo nkomeze mbasabe kwihangana, twese dukomeze twihangane, twibuke twiyubaka.